Mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mwese mukunda ibintu bijyanye no guteka kuri iyi channel yanjye ya Udahogora. Uyu munsi rero tugiye kwiga uko umuntu ashobora gutegura chicken spaghetti cyangwa se spaghetti zitekanye n'inyama z'inkoko. Ni ibiryo biryoha cyane ku bantu bakunda spaghetti, ku bantu bakunda inyama z'inkoko, ku bantu bikundira kurya neza muri rusange. Ibi ni ibiryo byiza kandi byoroshye gutegura. Reka rero turebere hamwe uko umuntu ashobora kubitegura. Mu gutangira, nafashe inkoko, inyama z'inkoko, nkatamo duto duto cyane dushoboka. Ndahita nshyiramo rero black pepper. Nimara gushyiramo black pepper, ndashyiramo umunyu muke, hanyuma nshyiremo soy sauce nayo nkeya. Nimara gushyiramo ibi birungo, ndahita mbivanga. Ndabivanga ku buryo nkora uko nshoboye kugira ngo bino birungo nshyizemo bikwiremo hose. Kubitereka ku ruhande rero umwanya mutoya bituma za nyama nyine zigenda zigafata uburyohe bw'ibi birungo n'umunyu ugasa nk'uwinjiyemo. Biba biryoshye kurusha uko wagenda uminjiramo wamaze gutangira kubiteka. Nimara gukora ibyo ngibyo rero, ndarindira akanya gato, hanyuma nshyire amavuta aringaniye ku ipanu, nshyireho ibitunguru by'umweru n'ibitunguru by'umutuku nakase, hanyuma ntangire kubikaranga. Ntabwo ndindira umwanya munini cyane. Ndashyiramo tungurusumu na tangawizi, nibyo mubonye nshyizemo, hanyuma ntangire nkarange gake gake ku muriro uringaniye, nirinda yuko byahita bishirira. Murabizi ibitunguru ukuntu iyo ubitetse ku muriro mwinshi bihita bimera. Hanyuma izi rero ni puwavuro nk'uko muzibona. Hanyuma ndakomeza mbikaranga kugeza ubwo bisa nkaho bibaye umujugu. Ndashyiramo na ka black pepper gakeya. Nyuma y'iminota nk'itandatu ku muriro uringaniye, bya bindi biraba bimaze gutungana. Hanyuma ndabishyira mu kantu ku ruhande, akantu k'agasorori, hanyuma mpite ntangira gukaranga za nyama. Rero ntabwo niriwe mpindura, mubonye ko ya panu nakarangiyeho bya bindi niyo mpise nshyiraho za nyama z'inkoko nari narindiriye ndi kuzimarina cyangwa se nashyizemo ibirungo nyine kumwe nabigenje. Hanyuma ndazikaranga, nizimara gusa nk'izumutse, zitangiye gusa nk'izifata akarange, nshyiremo sauce tomate, hanyuma nyine ndindire zishye. Murabona ko zahiye, zimeze neza. Nazo ndahita nzikura kuri iyi panu nimara kubona nyine ko zahiye, zamaze gufata sauce tomate neza, hatakihumuramo umwuka w'ububisi. Hari ukuntu sauce tomate uyikaranga ukumva harimo umwuka w'ububisi. Iyo imaze gushya rero nabyo urabibona. Hanyuma ndahita mfata za nyama nzishyire hahandi nashyize bya bitunguru na puwavuro na seleri, nako na tangawizi na tungurusumu nari nakaranze. Aya ni amazi, ndashyiramo amavuta makeya, hanyuma nshyiremo spaghetti y'amazi namara kubira. Nshyizemo n'umunyu muke rero, hanyuma ndahita mpfundikira, ndindire yuko izi spaghetti ziza gushya. Gushyiramo amavuta bifasha kugira ngo izi spaghetti zize gushya zitafatanye. Nyuma y'uko rero zimaze gushya, nta kindi nkora, ndahita nzimya umuriro, hanyuma ntangire nzikure mu mazi, nzishyira kuri ya panu nari nakarangiyeho. Bifata nk'iminota 5 kugira ngo spaghetti zishye, ariko ukirinda ko zishya cyane ngo zisyonyoke. Hanyuma bya bindi byose rero ndahita mbishyira kuri za spaghetti, hanyuma ntangire mbivange gake gake, nirinda yuko navanga cyane izi spaghetti zikaza gushanguka. Ndabivanga neza kugeza ubwo mbonye yuko rwose byahwanye. ku buryo umuntu ashobora kubireba agakeka yuko wabikaranganye, nyamara atari ko byagenze. Ibi ngibi rero, ikintu bigufasha kubiteka muri ubu buryo, biba bigifite umwimerere wabyo, kuko iyo utekanye ibintu byose hamwe, hari ukuntu kimwe kiba cyahiye kare cyane kurusha ibindi, ugasanga uburyohe bwashizemo. Nyuma rero ndahita nshyiraho n'aka puwaro nakase, hanyuma mbivange neza. Nari nkiri kubabwira uburyo iyo wagiye uteka buri cyose ukwacyo, biba bigifite umuhumuro, biba bigifite uburyohe, biba bitahiye cyane, buri cyose kiba cyahiye mu gihe cyacyo. Murabibona ko bisa neza kandi biraryoshye. Ni ibintu ushobora gutegura rwose mu rugo mu gihe ushaka ko murya neza. Ni ibiryo ushobora kugerageza, mukajya munsangiza n'ibitekerezo mu mwanya wa comments, mukambwira niba bimwe mu byo mba naberetse wenda hari ababa babigerageje bikaba byiza. Ndabashimiye cyane rero kuba mwarebye uburyo natunganyije iyi chicken spaghetti. Yari njye Udahogora Vanessa. Peace, nawe ubutaha.